Shalom, shalom, shalom! Ndabasuhuje mwese mwese, buri umwe wese unkunda, umuntu umwe wese ufata umwanya wiwe agakurikira iyi nkuru yacu, ubutatu butatu budatana, ndamushimira cyane. Nawe wakoze subscribe, Imana niguha umugisha, Imana nijya iguha kubona ibyiza gusa. Nawe utaragikora, ndakwinginze ngo genda wandike Uwimbabazi TV kuri subscribe, unasharinge, wandike na comment kugira ngo dukomeze tubane muri iyi nkuru yacu. We wakunze iyi nkuru yacu, warakoze cyane. Ubwashize mwumvishe uburyo teacher we yagiye kwa muganga. Ageze kwa muganga nyine abona uburyo abana bita ku musaza nk'aho wagira ngo ni se. Teacher bikamushimisha. Nawe oho muzehe we yarebye teacher, aramureba, aramureba nyine, abona ko hari ibintu byinshi bibura. Muzehe, narakwinginze ngo ntukajye uta umwanya undeba, kubera ko njyewe urwanjye rwamaze kujya ahagaragara. Ndi umuntu Imana mbiremanye ibibazo gusa, amahirwe ni uko yampaye imbunda yo gukomeza ndasa ibibazo mpura nabyo, maze nkarwana nabyo. Mu buzima bwanjye ntabwo nigeze nishima. Naho nari ngezeho kubona umubyeyi mwiza, nkwita papa, nkwita mama, ari we mbera byose, ndeba nawe uri mu bitaro. Gusa muzehe, ntabwo nzigera n'umunsi n'umwe nemera kugira ikibazo muri bino bitaro. Mwana wanjye rero, njyewe ikintu nakubwira, ntibikazajya biguhangayitsa, kubera ko ntabwo ari njye njyenyine urwaye. Mwana wanjye, si njye njyenyine. Jya uhangayikishwa n'ubuzima bwawe, naho ubwanjye bwo bwamaze gusaza. Mwana wanjye, nawe se urakomeza kunanuka ushiramo, umudamu wawe cyangwa se umugore wawe azakubwira ngo iki? Oya, windirira muhungu wanjye, kandi ndakwinginze, Imana nibishaka nzasezera kuri ubu buzima, maze njye guhura n'ubundi buzima bwo mu ijuru. Oya muzehe, ntabwo nshobora kurambika, sinshobora kurwana, sinshobora kuba ikigwari, ntabwo nshobora kuba nk'aba bana babona basi bahuye n'ibibazo, acitse akaguru, abaye impumyi, bagahita bamwanga. No nuko umwuka wanjye wa nyuma mu kaguru kanjye kanyuma nzatera. Teacher, muzehe, njyewe nzagatera guhamagara. Hagati aho nibwo mu rugo nabwo Clara we yaragiye, yageze mu rugo. Mana we, yo yo, ubu narangije we. Yo yo, Aro bite Kara, kumpamagaye ni amahoro? Kara, wikomeza kwikiranya, wabaye iki? Ufite ikihe kibazo? Njye nari ndi ku bitaro. Teacher, ndakwinginze, siba inabi nakugiriye, ibuka ko nigeze kuba umwana wawe. Ndapfuye we, mu ntaranyishe, babaye ungerereho. Ok, ndaje, ndaje gato Kara, ihangane, ihangane, ndaje, ihangane rwose. Nyuma y'iminota mike cyane ngiye gutega akamoto. Mota, mbabarira, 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 tugende, tugende, tugende. None se muze, none se kugenda dusa nk'utarwaye yambitse, bimeze bite? Oya, tugende, wambaza ibindi nyuma. Tugere iyo tugiye se, cyo mpfa n'abamotari namwe wagira ngo mwereza kasike. Nibwo Clara we yahamagaye nyine teacher, amuhamagara nka kwa kundi uhamagara nkaho ufite ikibazo cyangwa se ufite ikindi kintu cyakubayeho kitari cyiza. Teacher nawe nyine nk'umuntu wari uhamagawe n'umwana, ntabwo yitaye kuvuga ngo reka nsezere muzehe, ntabwo yavuze ati nta kintu na kimwe yitayeho, yahise afata moto arirukanka nyine ajya kureba icyo umwana abaye. Naho nibwo kwa muganga muzehe we yasigaranye na ba bana. Mbese abana iyo bari kumwe uba ubona abana bishimye, bameze neza. Nibwo muzehe: Karame bana banjye beza, mwebwe zahabu yanjye, ni mwebwe mbitsemo roho yanjye. Roho yanjye iraririmba iririmbira mwebwe. Ako muzehe, roho yawe si iririmba gute? Iririmba ute? Ko muzehe, twebwe rero turabona twebwe ubuzima buri kugenda bugaruka gakeya. Gusa ejo bundi waratubwiye ngo ushaka kudusezera, ariko ntabwo tuzi igituma ushaka kudusezera. Ndabona n'umuhungu wawe avuye hano yirukanka cyane, sinzi ikibazo ahuye nacyo. Bana banjye rero, burya nuko nanze kubakura umutima. Umuganga yasanze ndwaye impyiko, bana banjye. Muzehe, urwaye? Ndwaye impyiko. None se muzehe, iyo umuntu arwaye impyiko ntabwo barayica? Ariko cyangwa se basanze ahantu hose zose zarafashwe, cyangwa bimeze biti? Nanjye naba ngiye kubeshya abana banjye, kubera ko umuhungu wanjye niwe wambwiye yuko mfite ikibazo cy'impyiko, ariko nanjye ntago mbizi, bana banjye. Muze, ubwo rero niba ufite ikibazo cy'impyiko rero, ubwo iyo basanze ari impyiko imwe irwaye nyine baca imwe bagasigara izindi. Rero basanze hari indi, ari zose zarafashwe nyine, biba ngombwa yuko umwana wawe cyangwa se indi nshuti yawe ikwitangira ikaguha impyiko imwe. Gusa muze, Imana izagukiza, ntukazajye wiheba. Dore natwe urabona ko murumuna wanjye yatangiye gukanguka, yatangiye kuba neza. Muze, jya wihangana, uzakira. Yego bana banjye, n'ubundi baravuga nyuma y'abana b'abantu imbere hari Imana, kuko burya Imana ivuga rimwe bikaba, kandi yitegetse birakomera. Muze, dore hariya hari harimo ikijumba, wakirya. Hagati aho nibwo teacher we yahise abwira umumotari ati: "Mota, hagarara aha ngaha, nahageze, akira amafaranga." Ntuzi kuri kumpa make? Fata nkongere. Nibwo yageze mu rugo, afunguye asanga Clara ari kwigaragura, ameze nabi. Nibwo guhita akabwira, arebye nyuma asanga wa motari ntabwo aragenda, ariko sinzi ukuntu yarebye ku ruhande abona iyi modoka, ahita akayitega, ahita abwira abashoferi ati: "Shoferi, ndakwinginze, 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 ngereza umwana kwa muganga, ameze nabi." Hanyuma se kutamuzanye? Uratubwira ngo tumugereze umwana kwa muganga kandi utaramuzanye aha ngaha, ntusabona turi buze kwiterura tugendera hirya? Reka, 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 twe tuba dufite ibyacu tuba twirebereyemo. Shoferi, mumbabarire rwose, mumbabarire, ni umwana mukuru rega, ntabwo ari umwana mutoya. Ni mumbabarire rwose, ni mumbabarire, mumunterure muze munamfashe. Saza nacyo, mana yanjye, mwana peti, genda uterurize uriya mugabo nyine tugende dukomeze gahunda zacu. Nibwo bahise bagenda, basanga Clara baracyari kwigaragura, mbese ameze nabi bya hatari. Yo, oh, Clara, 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 havuye tumaranye ndira. Yego tica, reka nihangane kuko amarira ntarize mbura mama wanjye, reka nihangane. Nibwo bateruye umwana, baraterura. Bamaze guterura, nibwo bahise ko bagenda bashyira mu modoka, bamujyana ku modoka birukanka. Shoferi arebye ukuntu umwana ameze, aravuga ati: "Kuko nanjye iyo nza kumusiga, Imana ari kuzampana." Nibwo bagiye, tica nawe ahita akagurira imodoka, bose barurira baragenda. Ariko tica nibwo yagiye kwibuka, yibuka ko hari imyenda, aravuga ati: "Ko byasa kose karashobora kubyara." Ariko ntiyabyitaho, barakomeza baragenda. Nibwo bagiye, bageze ku bitaro, bakuramo umwana vuba vuba, ko umwana we ntarakiri no kuvuga, kandi ntabwo yari akiri no kuvuga. Nibwo bahise bamushyikiriza umuganga, ati: "Tica, si wowe Jean Baptiste rahe ujya uzana n'umwana kwa muganga?" "Yego, ni njyewe rwose, ni njyewe rwose. Muganga, mbabarira nimba hari ikintu nagukoreye, mbabarira, mbabarira ukibagirwe, maze uyu mukobwa wanjye rwose undebere ikibazo afite." Sharika abagabo mamukuriye ubusa kabisa. Ubu uyobewe ko urabona umwana igihe cyo kubyara cyageze, nawe mwazanye imyenda se? "Oya, oya, ntabwo twayizanye gusa, ariko najya kuyizana." Ok, hita afata moto. Ese nta muntu n'umubyeyi wundi bazanye wenda waba umureba? "Muga, nta mubyeyi dufite, nawe urabizi ko na nyirasenge yarimutse, ntabwo tuzambi yimukiye." "Ok, reka tube tumwitaho, noneho nawe usimbuke ujye kuzana utwenda, ko Clara byasa uko byagenda kose arabyara, ko ntabibonye." Nibwo tica wenyine we yahise yihuta, ameze nk'umuntu ugiye gutabara, arihuta avuga ati: "Mana, Mana," agenda asenga mu mutima, avuga ati: "Mana, mbabarire Clara inda ntiyagire ikimutwara, cyangwa se umbabarira abyara neza kandi abyara amahoro." Mwakoze mwebwe mwese mwakurikiye inkuru yacu, Ubutatu butatu budatana, igice cya 35. Nshimira abantu mwese mwagikurikiye, nongera gusaba buri muntu wese utarakora subscribe nayikore, utarandika comment akore na share, mwese nimubikore. Mbashije gushimira buri umwe wese unkurikira, ariko mbashije no gushimira buri umwe wese unyanga, ndabizi ko azankunda ku ngufu. Imana nikomeze ibaha umugisha, murakoze cyane.